is over. I wanna hold you so tight, coming closer. It's been a hell of a road. Hey guys, mweze mute, nese ko mweze neza, nange mweze neza cyane, ndashima Imana. Amazina yanjye ni Denise, YouTube yanjye ni Denise TV Show. So abantu bashya kuri iyi channel mukore subscribe, musharinge n'abandi na comment kugira ngo ibintu byacu bigere kure. So uyu muntu rero turi kumwe araje twibwire abantu dusanga nko baramuzi ariko bashya ntabwo bamuzi kugira noneho twibwire n'abantu babuno nabo bamumenye noneho dukorane tuziranye. Murakoze cyane, banyita Levis niyo mazina yanjye. Just like that. Levis niyo mazina yanjye. Ivuge nyine neza none abantu. Banyita Levis, ntuye muri State of Michigan, umujyi wa Caledonia. Nibyo ngibyo. Okay, so guys, yitwa Levis, abantu bamuzi, twarakoranye ubushize, umva yaduhaye ikiganiro cyiza cyane, abantu baragikunda, umva agira ibintu byiza cyane, ni umuntu uri professional ku bintu bitandukanye. So uyu munsi rero twamugaruye, hari impamvu twamugaruye, ejo hari event izahaba, twaje kugira ngo atubwire ni igiki kizahaba, kizaba kigamije iki, kugira ngo noneho n'abantu baba wenda batabonye ibyo babibona wenda nko ku matelefoni cyangwa se n'ibindi bitandukanye babibonere hano. Noneho ejo ibyo gikorwa kizaba muzacyitabire kuko ni ingenzi cyane kabisa. Ya ni byiza cyane rwose, mbahaye ikaze mwese ku munsi w'ejo ku gatandatu nyuma y'isabato saa moya z'umugoroba. Tuzaba dufite igikorwa, tuzaba turimo gusobanura abantu ibijyanye na process yo kugura amazu muri State ya Michigan. Tuzaganira n'uburyo abantu bubaka credit zabo, abantu bakora ama refinance, abantu baboardinga credit of course, n'ibindi bibazo byose abantu bashobora kuba bibaza bamaze kugura amazu cyangwa se bari mu nzira zo kugura amazu, icyo bisaba kugira ngo umuntu abashe kubona inzu muri Michigan. Rero turabaranditse mwese muzaze, bizaba ari ibiganiro byiza cyane kandi muzaze hakiri kare kuko natekereza ko ibyicaro bishobora kuba bizuzura hakiri kare. Rero byaba byiza rwose kubahiriza igihe, saa moya z'umugoroba, dufite abatumirwa beza cyane bafite ubumenyi buhagije kuba bazabasha kubasobanurira ibibazo byose mwibaza bijyanye no kugura inzu muri State ya Michigan. Muhawe ikaze mwese. Okay, so urakoze cyane. So ubushize rero twaraganiriye atubwiraho nyine ntabwo bitubwiyeho birambuye, ariko nyine icyo gihe ntabwo yabashije gusiga nimero, ariko ubu ngubu nonaha ikiganiro muri kino kiganiro dufashe iminota mikeya cyane, sinzi niba urugero no mu icumi iri munsi y'icumi, just kubamenyesha ni nk'agatangazo. Turafata nyine hari ni ikarita, hari ikarita iriho adrese na nimero, ibintu byose wifuza kugira ngo uko ahantu wahagera ni hehe, ni saa ngapi, abantu bazaba bahari se, ya byose biraba bihari. So rero muzacikwe, ndatekereza ibyo bintu ni iby'ingenzi kuri buri muntu wese ukeneye kugura inzu, ukeneye kwiteza imbere, ibintu byose ubaze ufite, abantu bazaba bahari, ugomba kubabaza. So hari ikindi kintu watubwira nyine kujyanye n'ibyo ngibyo? Iya, ni ukomeza kubaha ikaze ku buryo ejo ku mugoroba nk'uko nabivuze saa moya tuzakorera aho bita muri Crowd Park, umuhanda wa 32, hari urusengero bita urusengero rwa Nazareth, rufite sale nini, aho niho tuzaterana ku munsi w'ejo. Rero mwese muhawe ikaze, mwabwira n'abaturanyi banyu, umuntu wese wifuza kugura inzu muri uyu mwaka turimo, n'uwaba araguze inzu yifuza kumenya amakuru ku bijyanye na refinance, abo bose bahawe ikaze ku munsi w'ejo. Murakoze. Hari ikintu se gisabwa kuzaza wenda twitwaje? Nta na kimwe, usibye kuzura uwedi gusa kuba wazakira amakuru y'ingenzi yagufasha kugura inzu. Tuzarya se cyangwa tuzaza? Of course, dufite tuza providinga ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ok, kuko niba urumva nyine tuje kwitabira nyine ibyo bintu byose birahari. Hehe guys, abantu bakunda kurya rero bakunda no kunywa bizaba bihari, nta mpamvu yo kwicara ngo inyota itwice kandi nta kimana itakoze. So rero umuntu wese uri interested, umuntu wese ukumva ko bimureba azaba ahari, bizaba ari ibintu byiza, abanyamakuru bazaba bahari, of course Denise wanyu nzaba mpari 100%. So muzaze mwirebe ukuntu ibintu bizaba bimeze, bizaba ari sawa kandi nyuma muzadushimira, sibyo? Murakoze. Ya umunsi w'ejo turaba bategereje muri benshi, muzaze hakiri kare cyane saa moya z'umugoroba, mwese muzaze mubwire abaturanyi banyu. Ndatekereza ko abaturuka Caledonia, Kentwood, Wyoming, Grand Rapids ndetse no mu yindi mijyi tutegeranye nka Karamazu, mwese muhawe ikaze ku munsi w'ejo. Guys, mwakoze cyane, mukore subscribe, like na share aka ka video, mugasharinge abantu, kuko ibi hari abantu bagiye banyandikira bo mu yandi ma state. Yes, muri comment barabyanditse, abandi bakambwira uwo muntu twamubona gute, mbese yafasha abantu bo mu yandi ma state gute, ibyo bibazo byose bizaba bihari kandi bizanasubizwa.
rero mugasharinge no kubagenzi banyu bose kugira ngo ibintu bizabera hariya buri wese azaba hari nyine kugira ngo abari ready kuza akiyumvira icyo wari ufite amatsiko nicyo nagusobanura nka kugusobanura nabi ari kugusobanura neza barahari so rero nahanyu gusharinga bagenzi banyu Yeah, we want to guys. Thank you. Some local chant, because you're from the Yeah.